Muri video tugiye kubagezaho ubusesenguzi bwimbitse bwa raporo ya Congo War Security Review yasohotse ku wa 10 Nyakanga 2026. Ni raporo ikorwa buri cyumweru ikurikirana amakuru yose ajyanye n'intambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, cyane cyane ibikorwa bya M23, imitwe ishyigikiye ingabo za leta ya Congo nabo bafatanya. Muri video ntabwo tugiye gutanga ibitekerezo cyangwa gusesengura ibyanditse muri raporo, ahubwo tugiye kuyibasomera no kuyihindura mu Kinyarwanda uko yakabaye intero ku yindi, nta kintu na kimwe dusimbutse kugira ngo buri wese yumve neza ibyo abanditsi b'i raporo batangaje. Reka dutangire. Iby'ingenzi bikubiye muri raporo: abarwanyi b'umutwe wa twirwaneho ushyigikiye M23 hamwe n'ingabo zishyigikiye leta ya Congo bari ku ruhande rwatangaje ko rwafashe ibindi birindiro bishya mu gihe imirwano yakomeje mu misozi miremire ya Kivu y'Amajyepfo. Biravugwa ko M23 yongereye abasirikare n'ibikoresho bya gisirikare mu bice byo mu majyepfo ya teritwari ya Lubero ndetse no mu burasirazuba bwa teritwari ya Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru. Ingabo zishyigikiye leta ya Congo zagiranye imirwano na M23 ku muhanda wa RP 1030 hafi y'umupaka uhuza teritwari ya Masisi na Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru. Biravugwa kandi ko M23 yakoze igikorwa cyo kugota uduce tumwe no kugenzura abaturage n'amazu mu mujyi wa Goma. Ibikorwa bya gisirikare muri Rucuru n'uburasirazuba bwa Masisi. Biravugwa ko M23 yakoze igikorwa cyo kugota no gusaka mu mujyi wa Goma. Mbere ko dukomeza muri raporo, ngira ngo murabyibuka neza ko ibijyanye n'iyi nkuru nayo yagejejeho. Ibitangazamakuru bishyigikiye leta ya Congo byatangaje ko hagati y'itariki ya 6 n'iya 7 Nyakanga M23 yafashe abantu bagera kuri 50 harimo n'abana bato mu gikorwa cyo gusaka cyakorewe mu duce twa Mabanga, Noru na Kasika two muri komini ya Karisimbi mu mujyi wa Goma. Ikinyamakuru Actualité.cd cyatangaje ko amakuru cyahawe n'abaturage avuga ko M23 yajyanye abo yafunze mu kigo cya gisirikare cya Katindo kiri hafi aho bakekwaga kuba barakoze ubujura. Umuvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka yahakanye ayo makuru mu itangazo yashyize ku mbuga nkoranyambaga ku wa 10 Nyakanga. Igikorwa nk'iki cya nyuma kizwi cyo kugota no gusaka cyakozwe na M23 cyabereye muri Kivu y'Amajyepfo muri Mata uyu mwaka. Umurongo w'ibikorwa byo mu majyaruguru Lubero, Butembo, Beni, Bunia. Biravugwa ko M23 yongereye imbaraga zayo mu bice byo mu majyepfo ya teritwari ya Lubero no mu burasirazuba bwa teritwari ya Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru. Ibitangazamakuru bishyigikiye leta ya Congo byatangaje ko kuva mu ntangiriro za Nyakanga uwo mutwe wohereje abandi basirikare n'ibikoresho bya gisirikare byinshi mu midugudu ya Kitsombilo, Alimbongo na Bingi iri mu majyepfo ya Lubero ndetse no mu midugudu ya Buleusa na Kateku iri mu burasirazuba bwa Walikale. Umudugudu wa Kitsombilo uherereye nko mu birometero 22 mu majyepfo y'umujyi wa Lubero ku muhanda wa LN2. Umudugudu wa Buleusa uherereye nko mu birometero 32 mu burengerazuba bw'umujyi wa Kanyabayonga hafi y'umupaka uhuza teritwari ya Rucuru na Lubero. Umurongo w'ibikorwa byo mu majyepfo Bukavu, Uvira, Baraka, Kalemi. Biravugwa ko abarwanyi b'umutwe wa twirwaneho ushyigikiye M23 hamwe n'ingabo zishyigikiye leta ya Congo buri ruhande rwatangaje ko rwafashe ibindi birindiro bishya mu gihe imirwano yakomeje mu misozi miremire ya Kivu y'Amajyepfo. CTP yari yaratangaje mbere ko twirwaneho yafashe umudugudu wa Mikenge uherereye nko mu birometero 24 mu majyaruguru y'umujyi wa Minembwe muri teritwari ya Fizi ku muhanda wa RP 527 ndetse ifata n'indi midugudu iyegereye nyuma yo gukomeza kugaba ibitero no kugera hafi ya Minembwe no mu nkengero no mu cyerekezo cya Poezelo hagati ya tariki ya 26 Kamena na 3 Nyakanga. Agace ka Poezelo ni umusozi ufite akamaro gakomeye mu bikorwa bya gisirikare uherereye
uherereye nko mu birometero 24 mu burasirazuba bwa Minembwe kandi ugenzura inzira zinjira muri Minembwe, imisozi miremire ya Mwenga iri mu majyaruguru ndetse n'ibibaya bigana Ifizi, Baraka no ku kiyaga cya Tanganyika mu majyepfo. CTP yari yanatangaje mbere ko igitero cya drone cyitiriwe ingabo zishyigikiye M23 cyagabwe ku mudugudu wa Mulima uherereye nko mu birometero 13 mu burengerazuba bwa Poizero ku muhanda ujya mu mujyi wa Fizi kuwa 3 Nyakanga. Amakuru yatanzwe n'abaturage bo muri Fizi yavuze ko icyo gitero cya drone cyahitanye abasirikare 19 barimo abo mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC n'ab'igisirikare cy'u Burundi FDNB, kandi bishoboka ko harimo n'abasirikare bakuru babiri bakuru bo muri FDNB. Ikinyamakuru cyo mu Burundi SOS Media Burundi cyatangaje ko drone z'intambara bikekwa ko zari no kuvuga ngo zakoreshwaga n'ingabo zishyigikiye M23 zagabye igitero ku modoka 3 zari zitwaye amasasu n'abasirikare ba FDNB muri icyo gitero cyabereye i Mulima. Twirwaneho yafashe Poizero kuwa 4 Nyakanga nyuma y'uko ingabo zishyigikiye leta ya Kongo zivugwaho kuba zaravuye mu birindiro byinshi zari zirimo maze zisubira inyuma zerekeza mu mujyi wa Fizi. Mbere yaho ingabo zishyigikiye leta ya Kongo zari zarafashe Poizero mu gitero zagabye mu mpera za Mutarama 2026. Biravugwa kandi ko kuwa 4 Nyakanga Twirwaneho yafashe indi midugudu myinshi iri hagati ya Poizero na Minembwe. SOS Media Burundi yongeye gutangaza ko drone z'intambara bikekwa ko zikoreshwa n'ingabo zishyigikiye M23 zagabye igitero ku bwato bwari butwaye abasirikare bagize ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari berekeje mu murongo w'urugamba mu misozi miremire banyuze ku kiyaga cya Tanganyika hafi kirwa cya Ubugari, nyuma y'uko Poizero n'indi midugudu myinshi yari imaze gufatwa na Twirwaneho. Iyi raporo ikomeza igira iti ingabo za FARDC zamaganye ibyo bitero bya drone biheruka kuba hamaze mu itangazo zasohoye zivuga ko M23 n'ingabo z'u Rwanda RDF zagabye ibitero bibiri zikoresheje drone zo mu bwoko bwa TB2 zikorerwa muri Turukiya ku gikorwa cy'abaturage barimo bagenda kuri moto hafi y'umujyi wa Baraka uherereye nko mu birometero 105 uvuye mu Minembwe unyuze mu muhanda muri territoire ya Fizi kuwa 5 Nyakanga. Icyakora amakuru yavuze ko abo baturage bo muri Baraka bashobora kuba barishwe n'inkuba aho kuba bishwe n'icyo gitero cya drone. Biravuga ko Twirwaneho yakomeje gufata indi midugudu iri hafi ya Poizero harimo Gakenke, Muko, Nyaruhinga na Musambiya mu gihe imirwano yakomezaga kuwa 5 Nyakanga. Nyuma yaho kuwa 6 Nyakanga Twirwaneho yafashe umudugudu wa Mulima nyuma y'uko abasirikare ba FARDC, FDNB n'abarwanyi ba Wazalendo bawuvuyemo. Ingabo za FARDC zatangaje ko M23 n'ingabo z'u Rwanda RDF zagabye ikindi gitero cya drone zikoresheje drone zo mu bwoko bwa TB2 na TB3 ku gace ka Bijaga sinzi uko babisoma, kavugwa ko kari mu burasirazuba bwa Poizero kuwa 6 Nyakanga. FARDC yatangaje kandi ko yagabye ibitero byo kwisubiza inyuma byo gusubiza inyuma umwanzi, byo twakwita nka counter attack cyangwa counter attacks kuri Twirwaneho, maze yongera kwigarurira nibura ibirindiro 3 byari byafashwe na Twirwaneho mu majyepfo ya Minembwe hafi ya Rugezi birimo imidugudu ya Kimete, Wihene na Kashamata kuwa 6 Nyakanga. Umudugudu wa Kimete uherereye nko mu birometero 34 mu majyepfo ya Minembwe ku muhanda wo mu gace, naho Wihene uherereye nko mu birometero 27 mu majyepfo ya Minembwe kuri uwo muhanda. Kuwa 7 Nyakanga amashusho yakwirakwiriye ku mbuga nkoranyambaga agaragaza abarwanyi batwirwaneho berekana drone zo mu bwoko bwa
first person view cyangwa FPV bavuga ko bafatiye ku rugamba ingabo zigize ihuriro rishyigikiye leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kandi bavuga ko nabo bagiye gutangira kuzikoresha mu kurwanya umwanzi. Biravuga ko imirwano yakomeje ku murongo w'urugamba hafi ya Poezero muri ndetse no muri Mikenge uherereye nko mu birometero 24 mu majyaruguru ya Minembwe ku muhanda wa RP 527 kuwa 8 Nyakanga. Imirwano kandi yarakomeje hafi ya Rugezi na Wihene kuri uwo munsi. Umuyobozi wa teritwari ya Fizi hamwe n'amasoko ashyigikiye leta ya Kongo batangaje ko ingabo zishyigikiye M23 zagabye ibitero bya drone ku duce twa Rugezi, Mulima, Poezero n'indi midugudu yo mu misozi miremire kuwa 8 Nyakanga. Kuwa 9 Nyakanga ibitangazamakuru bishyigikiye leta ya Kongo byatangaje ku mbuga nkoranyambaga ko abasirikare b'ingabo z'u Rwanda RDF hamwe na M23 bari baturutse mu bwami gakondo bwa Bafulelu muri teritwari ya Uvira mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'imisozi ya Fizi, bari berekeje Iminembwe kugira ngo bongere imbaraga ku rugamba. Kuwa 9 Nyakanga FARDC yasohoye itangazo ry'imbere mu gisirikare risaba abasirikare bari mu bikorwa by'urugamba kuzimya telefone zabo ngendanwa no kwirinda gusangiza abandi amakuru yerekeye aho ingabo ziherereye, umubare wazo cyangwa amashusho y'ibikorwa bya gisirikare ku mbuga nkoranyambaga. Biravugwa ko itumanaho ryari ryahagaritswe muri teritwari ya Fizi ahagana kuwa 4 Nyakanga. Nyuma yaho kuwa 10 Nyakanga twirwaneho yafashe umudugudu wa Kipupu ari wo murwa mukuru w'agace ka Itombwe muri teritwari ya Fizi uherereye nko mu birometero 24 mu majyaruguru ya Mikenge ku muhanda wa RP 527. Abayobozi bakuru ba M23 basuye imisozi miremire nyuma yo gufatwa kwa Poezero. Iraporo ikomeza igira iti nyuma y'uko Poezero ifashwe, abayobozi bakuru ba gisirikare n'abapolitike ba M23 bagira uruzinduko muri ako gace. Kuwa 7 Nyakanga Freddy Kaliki, umuyobozi wa politike watwirwaneho akaba n'umuhuza bikorwa wungirije wa M23 ushinzwe ubukungu, imari n'iterambere, yasuye Minembwe na Poezero. Kuri uwo munsi kandi Lawrence Kanyuka, umuvugizi wa M23 nawe yasuye Poezero. Kuwa 8 Nyakanga Lawrence Kanyuka, Freddy Kaniki na Bertrand Bisimwa, umuhuza bikorwa wungirije wa M23 ushinzwe ibya politike n'ububanyi n'amahanga, bakoze inama yabereye Minembwe bari kumwe n'abandi bayobozi bafatanya na M23. Kuwa 9 Nyakanga ifoto yakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga yagaragaje General Bernard Byamungu, umugaba mukuru wungirije wa M23 ushinzwe ibikorwa bya gisirikare harimo n'ibikorwa byo mu karere ka gatatu k'ingabo za M23 gakorera muri Kivu y'Amajyepfo ari Poezero. Dukomeje muri iyi raporo bakomeza bagira bati umurongo w'ibikorwa byo mu majyaruguru y'uburengerazuba Masisi, Walikale, Lubutu, Kisangani. Bati biravugwa ko ingabo zishyigikiye leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zagiranye imirwano na M23 ku muhanda wa RP 1030 hafi y'umupaka uhuza teritwari za Masisi na Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru. Ikinyamakuru Actualité.cd cyatangaje ko kuwa 6 Nyakanga ingabo za FARDC hamwe n'abarwanyi ba Wazalendo bashyigikiye leta ya Kongo basubije inyuma igitero cya M23 ku mudugudu wa Minjenje uherereye nko mu birometero 24 mu burasirazuba bwa Pinga ku muhanda wa RP 1030. Biravugwa kandi ko kuwa 8 Nyakanga abarwanyi ba Wazalendo bagabye ibitero ku birindiro bya M23 biri hafi y'imidugudu ya Kalembe, Kalonge, Kivuye cyangwa na Mpeti hafi y'umupaka wa Masisi na Walikale ku muhanda wa RP 1030. Umudugudu wa Kalembe uherereye nko mu birometero 5 mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Minjenje, naho Kalonge uherereye mu birometero 10 uvuyaho, mu gihe Kivuye na Mpati biherereye nko mu birometero 24 na 32 mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Kalonge ku mihanda yo mu gace.
iyi raporo irakomeza igira iti M23 biravugwa ko yagabye ibitero bya drone ku birindiro by'umwanzi hafi y'umuhanda RP 529 muri teritwari ya Walikale. Biravugwa ko M23 ngo yakoresheje drone mu kugaba ibitero ku birindiro bya Wazalendo n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC mu gace ka Walowayungu harimo no mu mudugudu wa Buhimba kuwa 4 Nyakanga. Umudugudu wa Buhimba uherereye nko mu birometero 19 mu burengerazuba bwa Nyabiondo muri teritwari ya Masisi ku muhanda wa RP 529. Agace ka Walowayungu kegereye umupaka uhuza teritwari za Masisi na Walikale, aho igice cyako cyo mu burasirazuba gihana imbibi n'agace ka Oso Banyungu kari muri teritwari ya Masisi. Kubijyanye n'umurongo w'ibikorwa byo mu majyepfo y'uburengerazuba ubwo ni Bukavu, Kamituga, Shabunda na Kindu ngo nta gikorwa gikomeye cyo gutangaza cyabaye muri aka gace. Kubijyanye n'ibikorwa bikomeye bya politike ngo nta gikorwa gikomeye cya politike cyo gutangaza muri iki cyumweru. Kubijyanye noneho n'ibikorwa by'ubukungu byo mu karere bishyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho nta gikorwa gikomeye cyo gutangaza muri iki cyumweru. Umwanzuro: iyi raporo ya Congo World Security Review yo kuwa 10 Nyakanga 2026 igaragaza ko imirwano yakomeje gukaza umurego mu bice bitandukanye byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Raporo ivuga ko habaye imirwano ikomeye cyane mu misozi miremire ya Kivu y'Amajyepfo, aho umutwe wa twirwaneho ushyigikiye M23 n'ingabo zishyigikiye Leta ya Kongo zombi zatangaje ko zafashe ibirindiro bishya. Raporo inavuga ko M23 yakomeje kongera abasirikare n'ibikoresho bya gisirikare mu bice bya Lubero na Walikale, ndetse hakaba harabaye imirwano no ku muhanda wa RP 1030 RP 1030 hagati ya Masisi na Walikale. Raporo ikomeza ivuga ko habaye ibirego n'ibinyuranye ku ikoreshwa rya drones mu rugamba, kwifatwa ry'uduce dutandukanye no ku bikorwa bya gisirikare byabereye Igoma, Minembwe, Poizelo, Mulima, Kipupu n'ahandi. Iyi raporo cyangwa twagerageje kugenekereza mu Kinyarwanda, iyi raporo yuzuye ishingiye ku nyandiko yatangajwe n'abanditsi bayo, nta nero nimwe dusimbutse. Ibikubiyemo rero n'ibyo raporo ivuga, ntabwo ari ibitekerezo cyangwa imyanzuro y'uwabagejejeho iyi nkuru ari we jyewe Pilot News TV. Murakoze gukurikira iyi video kugeza ku musozo. Niba wifuza ko tuzakomeza kubagezaho izindi raporo mpuzamahanga zose tuzajya tuzihindura mu Kinyarwanda uko zakabaye, mukomeze kudushyigikira no gukurikira ibiganiro byacu. Murakoze. Hagataho mbere yuko mugenda, wowe ugeze hano uri w'agaciro. Ikigaragara nuko ukunda Pilot News TV. Ndagusabye, ese uburyo mbagejejeho iyi raporo cyangwa uburyo wumvise iyi raporo n'uburyo nari nsanzwe mbagezaho amaraporo agiye atandukanye, nshyiramo ubusesenguzi, mbategura inkuru isesenguye mu buryo bwa gihanga, ibyo mushaka nibihe kugira ngo mbanze numve ese gusoma raporo ko yakabaye nibyo byiza cyangwa kuyibagezaho muri ubu buryo nibyo bibanyuze, bibageze ku nyota mufitiye amakuru n'amaraporo agiye atandukanye. Muduhe ibitekerezo byanyu, turabyubahiriza, kandi ibitekerezo byanyu nibyo tuba dukeneye kugira ngo bidufashe gukora uko mwifuza, bidufashe gukora uko mushaka, kandi amakuru yose abageraho ku gihe, nta binyoma bihari. Ndabakunda, muri ab'agaciro.